Ako mwebwe mwabuze icyo mukora. Mwadufashe, mufashe mama. Bajyana mujya mu kazi. Waba. Ubu koko ma ukora turaronka? Ko mwana wanje, none niba tutararonka, mukomeze munsunike, wenda turagera hariya hirya duhure Kumva n'umugiraneza. Ninaniriwe. Winaniriwe si none uri kubona biragenda gute ko ntashoboye kwivana mu yo neye? Uri kubona Reba biragenda kuva mu gitondo nta n'igiceri wari wakore. Abandi ntabwo bafataga hano bakagenda, sinaho ijana. Mukomeze imbere, mukomeze imbere. Mbese na ryari turahora mu rugo? Waduhaye urufuka runini, nta n'akantu kari kajamo. Hari igihe turahura n'umuntu ukoreraga Imana akanga Satani. Gusa abandi bakoreraga Satani. Hari n'ibikozi bya Satani. Wowe wagiye muri wese y'ibiti, wari uzi ko itazaguhanyuka. None si njyewe nari mbizi. Kuko wakubwiye ngo tukubakiye wese uza sinakwambye tumugura po akanga. Iyo bari muri po ubunyaga wicaye, none warabyaye ngo nshaka iyi. Iriya po abana banyagamo. Nuko rero mwihangane, mukomeze munsunike, wenda turagera imbere duhure n'umugiraneza, wenda mpereze nayo turararira. None turarara tudacanye umwotsi muri iriya? Uratugurira iki? Ndabagurira imbata. Urayafite se? Kazi kuyemeza ibintu. Ukiyemera. Kandi imbere gariyo, imbere ndi kugabona, nkabona Imbere gagiye si yari kuza. Imbere sigariye. Kuza. Ngo ari kuyabona agahe? Mwewe munsunika, ariko murebe imbere Zige. tutaragabona. Mukomeze nyine. Babuja. Wigenda dufashe. Rubagabazi. Dufashe. Eh? Dufashe, wadufasha nawe. Nirute. Ushaka iki? Uriya yaguha ikintu. Aha ni igisambo. Ajya cyitwa Ibi byana byawe bingana gutya. Ibi bigegera bingana gutya. Ubu ngubu muririrwanaga muri kujya gusabiriza, ubu ibi ngibi ntabwo byajya gukora. Nugira uko gusaba, ntabwo ari twebwe. Mfite akazi, tugende njya kubaha akazi mu nkorera. Ujya kumvidurira wese. Ntabwo tuvituraga wese. No bihohote bino bibi. Nako muri ingegera. Iby'iwane tubikoremo tugasa duke. Oh, muri kwirirwa murasaba. Muri gusabiriza. Hari mama si Mwokaminagara wavunitse. mwoka. Ufasha mama. Mwacitse iki? Sindi kubona byose mubifite. Yaguye muri wese aravunika, waba utamwica. Wabaye iki? Wabaye iki? Wamuva. Wabaye iki? Ubu nturi ndi sindi kubona. Si mubu wamuva. Kayoko bisi. Ntawe ureba ukuntu uba uri kwiyenza wewe. Umuvunye ku muntu yaguha. Muje imbere njya kubaha akazi. Genda, umuntu ajya kuvidura ibyo bibyi byawe waneye nini. Nta muzuye mwewe. Nta Ibisoro bingana gutya, ibintu bifite imyaka y'ubukure biri gusaba muba muri kwirirwa inyuma ya nyoko n'ubufuka n'ubufuka n'ubufuka. Koko wakorera Imana Ari ukanga ibishyimbo. Satani ukamfasha. Uwo mwarari Imana yavuze ngo mugire ubwenge, nimubura nzabata. None se Abo bana bajya mu kazi, wowe ukirwa mu rugo bakaza bakakugaburira. Hey, Nta soni. Reka sha. Ntabwo mbafashije. Nawe Ntabwo mbafashije byo kubaha. Uzagwa ku bana. Nabimena nkabimena nkabimena. Turakabona ubwo nabonye. Ihorere. Twakubwiye, twakubwiye ibyo dutangiye guhura nabyo. Hogi tugenda, wenda turagira abo duhura nabo baturwane. Wamuyobora neza. Nitureba akatubari. Yabaye iki? Yaguye muri wese. Twaramukarabije n'amabyiga garamugiyeho. Yabaranze kumuvaho. Niyo mpamvu ndi kubona isura ye imeze gutya. Gira gutya wumve ko atari kunuka. Ntacyo ari kuzacika. Urakoze, Imana Umuhaye angahe? umugisha. Umuhaye angahe? Ayo Imana ikabaje kumuha niyo muhaye. Ntabwo tuzi ko yabara, tubwire. 5000. Sawa, urakoze, uratugurira. Ngo twihangane imbere gato turabona gana. Ubu rero tugiye Mwagendesha buhoro koko mutongera kugira. Tugende, ntabwo uri kubona ko umuntu afite ikibazo. Abantu bafite ikihe kibazo? Kubona ko umumama adafite ubumuga. Ese kubona batari abatekamo? Oya, muha amafaranga urebe ko atari Umuntu yaba ashaka kuba umutekamutwe akicara muri aka Umuntu ufite amaboko byose urabifite, katurebe niki gifite nk'amaguru, wenda nandi kujya kirapfuka. Ari njyewe uri gusaba, naba bari kunsaba ko bari Aho ungana gucuruza baga amafaranga mwa nawe. Ese waretse gukubita aba bantu? Urabona badafite ubumuga. Musi abafite ubumuga barasabaga. Chéri, bahereza inoti y'1000 dukomeze urugendo, ureke kubura abakubita. Duhe 1000, muhe 1000. Nta n'ikicumi naba. Bahereze inoti y'1000. Nta n'ikicumi nabaho. Kuko ubanaga n'umuntu utagiraga amafaranga. Amafaranga ufite yo gufasha umuntu ufite ikibazo. Nubwo n'abanyafite bwa mirenge nayo naba. Ntabwo Abantu bafite amaguru n'amaboko si barasabaga. Nizere ko ntabana n'umusega ariko. Unyise umuseka? Urubwa warwa mu kigunda reka. Umuntu rutagiraga n'ijana. None wafashije uyu mubyeyi. Uratinyutse unyita imbwa? Ahe, wafashije uyu mubyeyi tugakomeza urugendo. Turagenda, ntitugende? Ntabwo turi bujyane utari bufashe umubyeyi. Ubwo si wowe wajana n'uruntu rutagira ijana. Musigarane, musigane nawe ufate bizinesi yo gusabiriza. Tumuka wavumbiwe niba udafite amafaranga yo guhereza uyu muntu. Unyise ivumbi? Ivumbi iri ngiri. Isi izaguhindukana uzangarukira, kandi umajije kundira imitungo suzimaze. Yariye iki se uruntu Ziheregete sha. Wavanye wese hejuru y'aba bantu ugakomeza urugendo. Mva uri kunuka. Genda toka. Uri kunuka. Bafashe hajya. Ntabyo dushaka. Ntabyo dushaka, genda. None se mama? Uzagaruka. Wava ukagenda. Reka ngende uzakagurishe mugure n'icyo kurya. Urakoze. Imana iguhe umugisha. Urakoze. Uzakora ugwize. Wamuha iyo ukajana iyi. Okay, nta kibazo niba ariko mubishaka. Sawa rero. Tugirire turebe. Oya, murabishobora, nta password irimo. Yavuyemo. Ndi kwibonamo mwa. Irebe ni miruwari. Sinababwiye ko bizajya kubanza buhoro buhoro, icya mbere ari guhangana. Dukomeze, tukubone tutagikora. Kwanyura, oya. Oya, tunyure mu nzira irimo abantu benshi, ariko nawe karira. Ako mwebwe mwabuze icyo mukora. Mwabuze icyo mukora. Mufashe mama. Bajyana mujya mu kazi. Waba.